Nshobozwa. Nshobozwa! Look at the celebrations! Kuri njye yatangiye neza ndashima Imana, Imana yacyaturinze njye n'umuryango, inshuti n'abavandimwe. Kuri njye ni neza no mu gice cya kariye yanjye, ibyo nkora bya basket yatangiye neza ntitwitwara neza. Muri make ku gisofa ndashima Imana. Nitwa Nshobozwa byose ni umukiza ganje ku iso. Mfite umubyeyi umwe, mama, ku muryango w'abana icyenda, njye wa nyuma. Nina basket, ikipe ya APR, ikipe y'igihugu. Ni umuntu ukunda guca bugufi, ni umuntu utinya Imana. Byahereye muri primaire, narakinaga football, nyuma bazana ikibuga cya basket kuri primaire yacu, mbona ni umukino mwiza, mwinjiramo ubwo buryo. Aho byahereye mbere y'uko njya mu gukina under 18, 2016. Navuye primaire ngiramerwe gukina kandi atirima y'abakinnyi beza bagwitwaye neza muri primaire nabo nahuye na Mutoka. Nyuma yo kuva aho ngaho nagiye njya ku bibuga bitandukanye, njya Rafiki, njya Cercle, njya Ecole Belge, mba nakinaga bamwe mu gitondo nkajya ahandi nimugoroba mu gihe cya vacance. Nyuma yaho ngaho rero nagize amahirwe kubera ko namaze guhura n'abatoza benshi under 18 ije, nibwo nagize amahirwe yo gukina ikipe y'igihugu. Mbere yaho ariko of course narakinaga, nakiniye primaire yanjye, nanakiniraga APR Rugunga. Nari najya APR Rugunga, abandi aho nigaga ho ntabwo bageraga ikipe y'ikigo. APR Rugunga nayikiniye nyuma yaho gato, nyine ya under 18. Ariko mbere yaho n'ubundi nigaga APR Rugunga mu wa kane, narakinaga ariko itaraba byiza cyane cyangwa se ntagira urwego ngeraho. Cyane mba nzakina umupira cyane, nakinaga ahantu bita kuri malariya, nari na kapiteni, narakundaga cyane. Ikigihe yaragezweho ba Jimmy Gatete, noneho guhora umubona yakinnye ku makaye ariho, yavuga ati nari nzabera nk'uyu mugabo. Rero mbonye aje mu Rwanda niho byavuye, nibuka nyine ubuzima mbona narakuriyemo, sibyo ko byanjye mvuye muri iyo kariyeri. Ndavuga ati nakunda ariko nakuze numva ko nzakina football, nyuma nisanga muri basket. Aho byatangiriye nyuma yaho ngaho muri under 18 2016, nagize amahirwe yo kuvamo nitwaye neza, amakipe menshi aranshaka, ariko kubera ko nari naragira urwego ngeraho numva nimva ibintu bisa nk'aho ari iby'abana. Njya mu ikipe ya Espoir yahise nk'aho ifitemo abana, ifitemo n'abantu twari dusanzwe dukinana mbere y'uko nyina muri iyo kipe y'igihugu. Niho nisunze njya naho naho umwaka umwe, noneho umwaka umwe maze kumenya ibintu bya shampiyona. Niho navuze ati kanjye mu ikipe nkuru, nabwo baranshakaga ariko njya muri rege. Umva maze gukina, nari maze gukina Espoir atajya muri rege, naho ni rege nari maze imyaka itanu. Ayo makipe abiri nari maze gukinira. Ubuzima bwe bumusobanura neza cyane, n'ubu ngubu n'abakinnyi barimo nabo babikubwira. Ni ikipe ifite abayobozi beza kandi bumva abakinnyi. Ni ikipe ifasha abakinnyi. Mwagiye mubibona ugakina neza, indi kipe yagushaka nta ngorane akakureka, kuko barabizi n'abasportifu ni make. Nanabibashimira cyane kuko baramfashije igihe under 18 bajyaga hanze gukina, nsigaye muri Espoir ngo n'imyitozo. Ni yo mpamvu under 18 imaze kwigaragaza, nabonye ati nundi ndasigara muri ya kipe yamfashije. Mbese muri make ni ikipe nziza, ifite management nziza, ifasha abakinnyi gutera imbere. Urayibona niyo kipe yonyine y'Inyamirambo niba nibeshye. Muri make mu magambo make ni ikipe yamfashije mu bintu byose, yatumye nigaragaza nyina neza mbere kuko rwari umumvanye mu bana, najyana no muri shampiyona. Nyuma yaho mva muri iyo kipe ihita njya mu ikipe yabaye shampiyona, ntabwo ari biba byoroshye. Muri make ni ikipe nziza, nicyo navuga. Rwa rugendo rwiza naho nageze, urumva nari maze kuba muri shampiyona, hari ibyo nari narakamenya nko kwiyadapta mu bantu bakuru cyane, arege cyangwa se ikipe yari imaze gutwara igikombe ishaka no gutwara ibindi, kandi ari umusaruro banshakaho. Byabaye nk'ibingoramo gake, bisaba ko mbese ibintu bimwe na bimwe mbihagarika, vuba ati wenda uri muto ukora ibi, mbese ibintu bimwe ndabihagarika bigira ibyo nanga nk'ibitambo, nakoze imyitozo myinshi. Mbese basket nyigera priorite cyane kubera ko nagiye mu ikipe ishakaho umusaruro, ntabwo byari byoroshye. Umwaka wa mbere sinzi nda wenda ari statistike ushobora gusanga nakinaga inota mike cyane, wa kabiri ngenda izamuka, wa gatatu ari kumwe n'abantu bakuru kandi nabo bifuza ko umuntu atera imbere, mbabaza abo bita ba Olivier, ba Kaje, ba Shyaka, ba Ari Kazibufu,
ba Benjamin ba Jobu bose na mazina makuru nasanze muri rege ariko still musaba bancagaho narawubona cyase narawutanga bese n'ubyo ntibyarunyoreheye abantu bazwi byo byoroshye muri rege ariko n'umwaka wa mbere cyangwa gusanga match n'iki nyuma 3-5 kugeza none nge ndanevalwa gahoro gahoro mwe myitozo urangira wenda nanye n'umukino ashobora kugira ati turamugenderaho Nishama ryiza muri make n'abantu bateguye umuntu ahora bashimira nishama ryiza byatumye amakipe noneho abona ko hari indi rushanwa rirenze zone 5 kuba watsindaga mu gihugu yakinaga zone 5 agakina na Afro ariko ya club noneho ryaje rushanwa ryiza rishyira abakinnyi kuri spotlight indufashe no gutera imbere mu buryo bwa career yacu kuba ngo n'ibiki bishaka gukina bar of course bigira investment ikora The investment we got to manage, we to be able to experience it. We need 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 to be able to experience it. We Anyaka rushanwa ryatumye basket ni match muri Afrika iba nziza especially mu Rwanda tumaze kugira kinshuro 3 ubona ko n'umukinnyi wese wabigize umwuga wese yavuze ati ngomba gukina bare ikipe ikomesha gukina nayo shaka ati ngomba gukina bare muri match ni experience nziza kandi n'abantu badufashije kuzamura umukino wa basket muri Afrika no mu Rwanda cyane cyane Kamere kwicyo ruvuze bwa mbere nakinye Patriot nko kuvuga kubitira ni experience cyane imbaraga mu kipe yanjye turi kalifiya ni nani kipe yanjye none kwezi urugendo rwiza muri Dakar ariko kubera ko ari experience nari mfite ya bare abakinnyi naramenye namenyeje ya bare ukuntu imeze kubura n'ukuntu wasifuye usanga bitandukanye n'ibya FIBA muri make Dakar twagiye ibihe byiza ariko kubera ko njyewe ukuntu nyine kubera ngo ari mitungo sinamukinnyi ntinya niyo mpamvu nyine nakina kuri ya kuko nyine atuye Dakar byari byiza nageze kwitwara neza rapaniye nyine ni imana ariko still minima yakoze imyitozo bagaho make nyine twakoze imyitozo yatubwiye fata ku ruhande bamuha baruriya amabonda y'ishuti byari ibintu byiza gusa kubera ko nari maze kumenyera uburyo bikinwa experience nakuriye muri iyo bar ya mbere muri national muri make kuri njye nago nakwitaga ibintu byari bihambaye cyane gusa kuko ari papa ya nyuma nyine of course birangira bibaye itsinzi bivuye ahantu hakomeye ariko kuri muri make ngiyewe nuko nyine natsinze tuba ku isanga ya ko nibyo nkora nari maze kumenyera nkuri imyitozo muri make ngiye numva gatanu mikaza ahubwo kubera ko yari panya ya nyuma byahise biba nk'ibisoundinga era match rero iyi match zambabaje kabisa simba shaka no kubyibuka ariko amagambo make simi nakubwira ikira habaye hinduka ry'abakinnyi ibyo ntabwo nabisha kuba arabibonye sode yarahindutse bitabyo bituma nabyo na muri aya bakinnyi bya hasi ikindi cyabayeho muri make nicyo habayeho swadi guhinduka ahantu hamwe bya afekta ahandi bituma abantu bakora akazi katari akabo urebye nka statistike buriya basket sinzi n'indi mikino yagira ariko kubera ko ari statistike zirabikubwira ushobora kujya kurebera nk'iriya match harimo umuntu wakoze akazi katari ake ugomba gukora yari hanze cyangwa yaramukuyemo byari ibintu birebire gusa twari uvuze rege ifite umwenda wenda abanyarwanda nanjye nabo barabizi nanjye numva ari byo wenda ubutabazikosora kandi nta kindi nabivuga kuko iriya match natwe nubwije kuri kiriya gihe twakinnye nimba ari sangaye tubanza nka 3 nabyanze 10 byanze nyine ni match yatubaje twese sibye n'abakinnyi ba rege cyangwa se abayobozi n'abanyarwanda muri rusange n'udafana basket wumvaga ko ari match yoroshye tujya demi-finali amashyi simba nshaka no kwibuka kuko nanjye yarambabaje pe operasiyo ni isanzwe nuko n'abandi bavuye muri rege bakajya muri APR cyangwa n'andi makipe ariko twe turi abakinnyi kandi nta mukozi utisubiza gutera imbere nimba rero umuntu yifuje no kumukinira akajya ibyo kugenera ni ibintu bisanzwe icyo ni kimwe cya kabiri nimba wifuje gutandukana n'abantu ukabibagezaho ukabona na ngufi wabishyizeho natandukana icyo ni ikindi cya gatatu transfer yari isanzwe kipe nibyo nakubwiye bwa mbere dutangira ku kiganiro kipe yifuza gutwara bare kuko ariho bituma n'ikipe imenyekana na serivisi
ushaka kuvuga ati uyu mwaka kadutegure gutya na gutya ugize amahirwe ugasanga ufite ubushobozi ujyanye n'icyerekezo barimo bakakwifuza naho byahereye nagize amahirwe nanjye nsanga wenda uko nyina birimo byabafasha kwitwara neza muri shampiyona kazasohokera igihugu muri baje avuga ati ubwo banya approachinze kandi nari na kintu kibazo na kimwe mfite kandi kontra yanjye ibyemera why not especially ko atenge bagiye bwa mbere sinange bagiye bwa nyuma sinzi niba nyine impamvu abantu babyibajijeho wenda nuko nakinaga iminota myinshi muri rege abantu batumva ko nayivamo ariko ni transfer isanze nk'uko umuntu kintu ndavana akajya hano bitewe n'ibyo kontra rimwemerera cyangwa se nari na vision abonamo kandi nuko ntinda hano kujya muri comfort zone cyangwa se ugatangira kubona n'umusaruro wenda uba waha rimwe na rimwe barafatishije wikombe equipe ndayifite donc ni kuri side yanjye no kuri side yabo bagatangira kugufata nyine bisanzwe normal ariko ko ni sane muri APR banyifuza ndavuga ati why not ko n'ubundi nabandi bari kujyayo kandi ari ikipe ifite gahunda kandi sitari nibyo nashatse kujyamo guhera kera ariko ubundi n'ibindi uyu mwaka niho byari byiza tu ikipe yari ihari abana banakoze draft n'ikipe iramfata ariko buriya timing y'Imana yitaragira batuza tu haje mutubazo na kontra ntabwo yari nziza n'ukumva ko wenda ugiye gukina hanze na kontra ntabwo yari nziza sibyo ko magambo make ntabwo byabaye bimwe bikunda haje mu bibazo n'ibibazo perezida wayo arambwira mbe nitonze gato ndambwira nta kibazo kabisa zo ngazi nanjye meze neza hano ubwo nimba batayari muzamugisha nifuza kwibona nyina mu mashampiyona akomeye muri za Europe ya izo nzozi ariko so far naho ndishimye cyo navuga ni ugutegereza nkareba nizo nzozi nibyo nifuza nta muntu utifuza gutera imbere wumve bagiye gukina muri shampiyona ikomeye ku ishyo wenda uriho ndategereje ndebe bo to be honest ndi muri contact hari abo tuvugana abandi tuvugana abandi tukumvikana ibi ubundi nkategereza muri make nyine timing y'Imana iyo ntegereje gusa niyo nzozi nayo nifuza gukina hanze muri shampiyona ikomeye numutoza mwiza abantu baranoyireba abantu bazikwanariza umutoza mwiza n'umuntu wumvikana n'uya n'umuntu hanze y'ikibuga n'umuntu mutera blague utakeka ko mwatera tu umutoza mwiza pe genda mukunda narabizi ari ikintu yavuze nibyo byo kubanga abatoza wa muri Afrika cyangwa se wenda bari lokale tabariste nibyo kandi biragaragara nange murabibona ikindi navuga kuri njye n'umutoza mwiza njye n'umutoza mwiza kandi cyo ni ibyo ni bya management kuba batabuba sibyo nawe natwe bakinnyi arabuge ruka babona vuba ati wakishira kuri mbese nk'umunzani wo wawe n'undi mukinnyi ukuvuga ibyo ndikubwira wenda in terms y'uburyo ugufashwe ibiki ugasanga respire hasi ariko mwajya statistics ugasanga uramurusha cyase murananganya ariko agera gutyo ugasanga nyine nize ni kakantu ko kuba avuze ko kujya gukina hanze uri ugiye hanze hari indi resipi ijya ku izina ryawe abundi yakuca Henry akuntu azi gutoza ndabimwifuriza na aramukiza amahirwe yo gutoza hanze nyine hari indi resipi yabona ku izina ryawe kwezi gutoza pe njye nta kibazo na kimwe munenga karite ye ni hejuru na tizi individuals ziri hejuru ariko kwa kundi kumva tu turahorana utaha hano uracyari aho hafi na kipe iri professionnel aho watoza mu Rwanda gusa nyine sinzi hari akantu katajya ku izina ryawe nagiye kure federasiyo numvise yatanze idea nziza ngo bafite gahunda ko mu myaka nk'itanu nimba ari itatu ashaka ko ligue yo mu Rwanda izaba yabaye professionnel kandi birashoboka cyane ibyo bintu waruvuze ubu ngubu nibyo cyane basket yagutunga kabisa gusa sinzi yagiye wongereranya nawe yagutunga kandi neza cyane ikintu nyine kitaba kitarashoboka ni nk'icyo ngicyo kugukorera abantu n'abakinira abarimo akantu kataraba professionalism ukuntu utaraba umukuru wuzuye nyeka ko nyine bizagenda biza gahoro kugeza so far aho igeze nziza twateye imbere twavuye petit stade tujya muri arena turayuzuza iyo twakinnye ndetse ubona ko improvement irimo nimba dushaka gukina n'ikipe y'igihugu nayo tugakina amakipe akomeye afite amazina Egypte, Angola, Congo urumva ko improvement irimo ahantu hose ariko ka kantu ko kuba ushobora kuvuga ngo ndakora nanakina katarazamo kantu bavuga ati njye nimba ndi basket gusa nagira abo pro ariko nika ko kuba federasiyo nayo yabibonye bizaza kandi bizakunda kubera ko mu magambo make na sare yarahindutse nimba yagutunga neza kandi nta kandi kazi ukora
nzakunda cyane. Ramutoza n'umutoza mwiza, nambwe n'umutoza gusa. Instructor we atuza n'abandi batoza. Niwe mutoza ngiye nari mbonye imyaka n'imaze mu National, asaga tujya mu twatsinda ikipe. Ikipe ikomeye na Misiri kandi twayitsinda, n'umwana twatsinda ngo. Kandi twayitsinda watsinda. Nyine we akubwira ko ikipe yose mugiye gukina. Ntabwo ari gupfa gukina mu mutsinda. Kandi mu myaka nari imaze nimujyamaze twatsinze amakipe akomeye n'umutoza mwiza muri make. Kugeza mu kipe y'igihugu nkibona birimo biraza kabisa. Ku giti cyanjye sinzi wenda ahubwo birimo biraza kuko mu myaka yashize ushaka kujya gukina na match eshatu nkumva ko nta nimwe gutsinda ariko ubu dukina match tuzi ko zose turi buzitsinde kandi birashoboka cyane nimba zisigaye dutsinda ikipe nka za Cameroon ngatsinda Munyamisiri rimwe kabiri ugatsinda ikipe nka Congo utsinda ikipe nka Angola basket niyo ntabwo waterana metero ijana uva ku rugo ku nta kibuga cya basket urabona nyuma ikipe y'igihugu iri ku rwego rwiza nyine harimo akantu kagomba gukosoreka wumva abantu baba badutanze gutegura ariko sofa ni byiza kandi nitoza kabisa aragerageza yeyo demba uko bimeze ariko nabyishimiye kankubaze ikipe y'igihugu mushaka ko dukina neza nese tuzakina n'abo banyamahanga ahubwo ikintu numva cyakorwa bashaka kuvuga ngo bategure abana bajye bahera hasi bimwe bari utudemi twinshi kwa basket kandi dukurikirwa none abana bazi bafite experience kuko abakinnyi babiri nimba ari babiri bemerewe mu shampiyona nuza n'abatatu hari umwana w'umunyarwanda utazakina nuza n'abatatu wa mwana w'umunyarwanda n'adakina ikipe y'igihugu wa munyamahanga uzamubwiye ngo ugasanga ukina ikipe y'igihugu sofa ngiye kuri babiri barahagije ikindi kintu kubera ko babiri bahagije nimba babiri baza umufana akaza kuzura muri arena nese ngo niba abo batatu okay nabyo bizaba byiza cyane ariko harimo umwana umwe uzabura jezi uzanamubura ati ntabwo nsaza nkuri mu banyamahanga batatu murimo n'abandi banyarwanda batatu abakinnyi batandatu kubacaho muri basket biragoye cyane ubundi usanga byibuze babiri batatu aho abakinnyi batandatu ugavuga ati ni abanyamahanga batatu bari mu ikipe wenda sofa ni babiri batatu gushyira abandi batatu biba bigoye sofa ngiye kugeza ubu babiri barahagije kugira ngo nawe umwana w'umunyarwanda azaba avuga iti uriya munyamahanga akinana na Nshobozwa ni umunyarwanda Nshobozwa yarabikoze gutinya natabikora akinana na kaje yarabikoze gutinya natabikora akinana na kazinguru nimba yarabikoze gutinya natabikora Aristide yakiriye abanyamahanga bahari ni muri jandiye gutinya natabikora ariko nubikora Stile uzajya ubona abanyamahanga aribo bazi basket kurusha twebwe kandi Stile n'abazi tugira ibyo tubakuraho kandi tugakina neza ngewe ku giti cyanjye numva abahari bahagije icya mbere iyo ni management y'ama equipe kudashaka abakomeye ariko ibyo biri muri football gusa twe muri basket ntabihari wo muri basket abahari sofa baraducalenjinga cyane kuko wa Denis aho yari ari yaje umukinnyi beza y'ahantu bari gukina bya Brunei combine biri combine na pan by'urunani abo wari uvuze bapituma nta bakinnyi bacalenjinga bakaje Denis nanjye arancalenjinga agatuma nkora cyane Thomas Cleveland yabaye Anani yatsinze igikombe cy'umuntu udankinga neza uyu mwaka abanyamahanga twige muri basket abazi babatanga difference nyine ntibyabura ko umwe azi ugasangana ubwiye bwari hose bwiza ariko ngiye kugeza ubu abazi baraducalenjinga kandi bigatuma natwe dutera imbere yari football yindi mpano yagerageza gushushanya no kubyina bisanzwe byagezwe ariko gushushanya nibyo nkunda rimwe na rimwe nanjye ni imiziki nkunda kubyina rimwe na rimwe no kuba ndi kumwe n'abantu nishimira abajama duhorana mbese nkunda kuba ndi kumwe n'abantu tu nishimiye bituma umuntu ayerakse kuko niko nishimye mbese nimba ndi gusohoka ngasohoka n'abantu turi kumwe twishimanye cyangwa n'imbere boro byari uvuze by'umuziki nawe ndabukunda njyewe nkunda kurya kawunga kawunga n'amata yataye n'amata nibyo bintu byawe ibyo kabisa uko mbera umuntu yajya gukora akavuga ati uriya muntu ni umukire ya ni agahigo k'imipira myinshi donc niyo mashi natsinze imipira n'ibyo imipira myinshi natsinze amanota menshi ariko abantu ngo bavuga kwiba imipira myinshi tu kandi narayibye natsinze amanota menshi nyine imipira 14 niyo ugiye natsinze amanota 15 ni agahigo nyine ariko nshimira Imana tu bityo babyanditse ni uko nyine batabigira official kekagize nk'umuntu wikurikirana ariko ntabwo njye nabijyamo ubundi hari abantu babyanditse bavuga ati umukinnyi kanaka naka niwe ufite rekoro iyi n'iyi muri fiba intego zanjye ubu ngubu nirengagije ibikombe byose natwaye
natangiye mu gihe niyo mpamvu wabonye na za statistic negeranye no gutwara igikombe ngeza kwitwara neza bishobora ku buryo aho ndi ubungubu nawo twahe igikombe kabisa kuko niyo ntego ya buri mukinnyi wese utangiye gukina shampiyona avuga ati ndeye ko uyu mwaka basi bazarangira ibindi utavuze ngo nakoze tize nizamusaba gutwara igikombe ntego zanjye ni ugutwara igikombe kandi nkajyana ikipe ngumbayizwa muri bara.